ugeze mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru ahasanga umushinga cyangwa company izwi ku izina rya Vision Agri Business Farm Limited. Iyo kampani yatangiye ahagana mu mwaka 2008. Ni kampani yatangijwe na Shirimpumu Jean-Claude ufite ubumenyi mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza mu gucunga no gutunganya imishinga ndetse no guteza imbere amajyambere y'icyaro. Ibikorwa by'ingenzi yo kampani yashizemo ingufu ni uguteza imbere ubuhinzi n'ubworozi bya kijyambere bizamura abaturage muri rusange ndetse no guha amahugurwa anyuranye ku bantu bose babishaka barimo abanyeshuri ba za kaminuza. Mu gukomeza kwiyubakamo ubushobozi no kwigira kuruhare rw'ubufatanye buranga Shirimpumu Jean-Claude n'umufasha we ubu bageze kure ndetse n'indashyikirwa muri rusange. Ibyo rero byatumye bareba kure maze basanga bagomba guhindura imyumvire n'imibereho y'abaturage muri rusange no gushishikariza urubyiruko kwihangira imirimo. Nyuma y'amahugurwa menshi abaturage bagiye bahabwa abasaga 3,500 baturuka mu mirenge ya Byumba na Kageyo bari gukora ubuhinzi n'ubworozi bya kijyambere. Ibyo byabaye ngombwa ko Company Agribusiness Farm Limited ibaha amatungo magufi. Twavuga hagana mu mwaka 2015 aho borojwe amatungo agera kuri 30. Ubu igishimishije ni uburyo arimo kugenda yororoka akaba amaze kwikuba kabiri. Ibyo rero byatumye umusaruro wa w'ubuhinzi ugenda wiyongera kubera ifumbire. Bamwe muri bo rero baraduhamya ku byo bateze kuri ayo matungo. Mpaye itungo ku buntu, njyewe nkayigurisha, n'inzu yanjye nkayigurisha, mba ndi ikigoryi. Njyewe ndabirahiye imbere y'abantu bose. Mba ndi ikigoryi rwose. Amase muzeho byakiriwe ute kuba wabonye itungo, warusanzwe woroye se? Njyewe. Rwose Imana Nyagasani, njyewe ndashimira iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite umutekano, gifite amahoro yo gukunda abantu no kuboroza. Mana Nyagasani, Mana, ahubwo njyewe sinzi aho ndyama n'aho ndi burare, ariko ndi buryame neza kuko nishimye imbere y'abaturage n'abamfashije. Mana we, Yesu Kristo abampere umugisha. Hanyuma se rutungu uraza kurifata ute nyine? Neza, nk'uko nanjye ngomba kwifata. Ninifata nabi, sinzarifata neza. Ariko njye muri iki kigo nifata, nzarifata neza we. Uko nikunda nzarikunda. Ndasa simvuga byinshi. Kuryahirira birananiye. Ubwatsi bwarabuze. Habuze iki? Nitwa Rwanda Gasipriani. Njye namanza nkashimira Perezida wa Repubulika kuko ibi byose ni we ubikora. Nkashimira n'ubuyobozi bukomeza kudutekerezaho. Kubera ko baduciriye ndinganire, baduterera urubingo, nta matungo nagiraga. Ariko nshimira yuko mbonye itungo ryo guha ubwatsi bwanjye nka wa bundi nabugurishaga. Ubu ngiye kuryorora, noroze mugenzi wanjye. Ye mu minsi mike muzaze murebe ko itungo ryanjye rizaba rimeze. Akanyamuneza neza ku mutima urumva imisemo. Akanyamuneza neza nuko ngiye kurihirira abana banjye mitiweli. Nkabona ko bagiye no kujya kwiga mbarira kuri aya matungo. Ariko nzaguramo inka. Bitinde. Iyi hene nimara kubyara izanjye hari igihe imigisha hazi ikabyara n'eshatu. Yabyara eshatu
nkakomeza nkazorora nuko zakongera kubyara nkabyaza mingo rwose niyo ntego ngize ngaho nawe tubwira ikintu wakiriye kukuba worojwe ihene nakanyamuneza neza ufite nuko byakembese umutima wawe yewe byanjimishije gusa nuko mutareba mu mutima wanjye uko hameze iritungo mu mpaye ndabona ari nahaka rwose riri hafi gushyitsa hasi ubwo rero nzaryorora ririmara kubyara amenye ko ngomba koroza umwe muri bagenzi banjye nanjye niribyara amenye ko rigomba kubiryanjye ndifate neza ntoza abana banjye kuryahirira natwe turifate neza bityo bizatugirira akamaro umuntu iyo yajyanye ihene abona mituweli rwose nta kibazo none numara kuzituruza itugurisha nuko bitanye mituweli birangirira oya ntibibaho mituweli tuzajya duhora tuyitanga uko buri mwaka nzi ko ngomba kujya ntangamere niko ngomba kujya amenya ko ngomba kugira icyo mituweli izagivaho ariko mwariteguye mwubatse ibi kwariteguye rwose nta kibazo byitwa ikiraro ntagari cyo cyangwa muri buze kugenda mu muzike mu kunkingi yaho murara murarane naso ntibibaho nago turarana n'amatungo baboroje mu bwenge kugira ngo ashobore kubagira oya nabo turabashimira cyane kubera ko ari bo bari hafi Jean Claude niryo nibukaga ubwo nishire mu Shirimo mu Jean Claude arasaba abaturage gufata neza amatungo bahawe bakayitaho ndetse bakamenya koroza abagenzi babo bityo akabafasha kugera neza ku musaruro bwa mbere niramuka ibyaye ikabyarimwe wende ikabyara ishasha na amahirwe kuri twebwe itijya kubane ariko ni nabyari sekurume turakubwira ngo yorore kugeza igihe turayigurisha uwo tugiye koroza tukamuboneramo ishasha turabyumva neza bwa kabiri ibyaye ebyiri kandi wenda bwa mbere arabyayimwe ntabwo tuza ngo tugutere ngo oya ngo uraduhimwe indu isigarane abari urubyaro rwawe urarujyana turabyumvikanaho icyo ni ikintu mugomba kumenya mu koroza ihene wenda mutagira ngo turashaka cyane iyi ni sekurume mu bwoko bwa bo twayikuruje kuri bowa bowa ni bowa ni ihene zitanga inyama urabona ikura vuba muzarebe akana kayo kumezane ibirutingi turifuza ko rero ihene z'inyarwanda dufite hariya ku musozi zihindura amaraso zigakura zikangana n'iyi iyi iracyari icyana ni murebe kari akanwa kandi nibwo kari kumera nibwo ibyaye ho bwa mbere twana ibyaye turangana naka twabikoze rero mu rwego rw'uko twari dusanzwe dukora n'amatsinda yanyu sibyo mwarahinze icyo twabonye nuko mufite ikibazo cy'ifumbire ihene iyo ugiye ukayahirira umutwaro umwe urahagije kugira ngo ugende ujye guhinga ntikwicira akazi ngo urayirirwe inyuma usigaye kurya ugende ukorera imirimo nimugoroba nutaha uyibonera utundi twatsi dukeye ariko ikaba yaguhaye ifumbire ihagije turabyumvikanaho ibi rero kuba twarabikoze twebwe mu kigo cyacu Vision Agri Business Farm ni mu rwego rwo kugira ngo dukorane n'abahinzi borozi dukorana nabo inzego z'ibanze ndavuga umurenge wa Kageyo niyo mpamvu ntabwo ari twe twabahisemo kugira ngo tworoze umuntu nuko afite itsinda barizwamo itsinda rikabona ko uwo muntu koko azashobora korora iyi hene icyo ni kimwe kindi cya kabiri ntiyakagombye kukunanira ngo ize imeze neza gutya nta nzara yari ifite none tuza dusange mwayicishije inzara turacyumvikanaho ibyo rero icyo dushaka ni ukugira ngo nitubona uyu mushinga ushoboka tuzazigeza kuri benshi bashoboka umunyamwe nshingwabikorwa w'umurenge wa Kageyo arashima Shirimpumu Jean Claude uburyo yagize igitekerezo cy'ingirakamaro mu guteza imbere abaturage ndetse anashishikariza abaturage nabo gufata neza amatungo no kuyabyaza umusaruro neza murakoze cyane icya mbere no kubanza gushima umufatanyabikorwa watekereje koroza abaturage kugira ngo abaturage babone ifumbire izakoreshwa nyuma bahinga icya kabiri ndasaba abantu bahawe amatungo magufi murabona ko yatanzwe mu rwego rw'itsinda nibyara muzoroza undi muntu uri mu itsinda ryanyu kugira ngo zigende zibageraho kugira ngo ifumbire iboneke
yo gufumbira imyaka ikindi murabona ko aya namatsinda akorera mu materasi ndinganire banza woroze mugenzi wawe rwarubyara rwa mbere ubundi kindi giye nizibyara zizagufasha kwikenura kuva mu bukene birumvikana ariko urabanza witure ubundi nizimara kuba ninshi uzajya ugurisha umwana ushire mitiwere ziki z'umuryango yaba nyina washirimo mu Jean Claude ndetse na nyirakuru barakomeza gushima uburyo babayeho ndetse nibigwi n'ubutware umuhungu wabo Jean Claude arimo kugenda ageraho umunsi kuwundi narishimye cyane navugije impundu cyane kubera yuko narebye ibyo tukora ko bitera imbere kandi bigateza imbere n'imiryango yo hirya no hino numva biranshimishije no muri leta kubona baraduhaye iki gikombe byaranshimishije cyane byanyeretse ko byanyongeje imbaraga kugira ngo uzakomeze nkore nzabone n'ikindi gihembo gisumbye ibingibi byaranshimishije kinyakati brenda kubarusha babasha nkaya kayamarushije tubone igikombe brenda yarenda kubarusha babasha nkaya mbese Kagame wacu yaraje turamushima yemwe dore muzika bawe yaraje yubaha abantu araza yubaha ababyeyi nkatwe mbese duha agaciro uwari ukennye amukura mu bukene atanga amata abagore yaratwimitse kera twari twarapfuye nabi nta mugore wari ufite ijambo by'umwihariko ndashima cyane nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame kuko ibi byose dukora ni we tubikesha ku byiza amaze kutugezaho navuga umutekano navuga impanuro nyinshi atugezaho zitugaragariza ko tugomba kwigira kandi tukaba twakwiteza imbere ntiduhore dusabiriza mu by'ukuri iyo company ya Agri Business Farm Limited niyo gushimirwa dore ko ibikorwa byayo bigaragara kandi byivugira uteye ubwoba we uburyo abikora isuku nyinshi imbaraga ashyiramo sinzi ahantu ubwo n'umushakashatsi Jean Claude n'umushakashatsi namubara mu bashakashatsi ndetse akwiye igihembo cy'ubushakashatsi kuko ibintu akora n'ahantu habi akorera nabonye ni intangarugero abantu benshi bakwiye kuza bakamwigira kubera urwego icyo kigo kimaze kugeraho mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi abantu bahagira ingendo shuri baturutse imbere mu gihugu no mu bihugu by'amahanga gendo twaje kurahura ubumenyi twashimye uko ukuntu yatanguye umugambi buhoro buhoro mugaka akaba yarabona yazoja yerekeza agahera kuri kimwe kimwe azarurira ingazi yuri ingazi gushika habona yuko buhoro buhoro ariko aregereza uko imigambi yiwe yari yayimviriye